Se la vie, cosa nawe, no kubana nawe, se la vie, oh. Questo è solo un ariko con Gena, che ci sono chiesa, non c'è la rinse. Questo è il progeno, e ti video ya mbere twa twamaze no kwishyura akram hazamo du challenge nyine twa kwagiye birahinduka ubwagezeyo nyine gahanga umugabo kabe yagiye burya nta wamenya buriya baramara muko cyangwa ni sawa abantu yavuze ngo buri mwaka tuzajya dukata kata keke tujye buja twirira inyama n'imikeke niyo zahindura imirishyo urumva yarayimye ngo buri mwaka tuzajya dukata kata keke tujye buja twirira inyama n'imikeke ibyo bintu yabiririmbye 2022 arimo kumbwira se man ko naririmbye buja kandi baradufungiye imipaka ubu ntibazamesa ndamugaze ko twabiririmbye tutazi bizaba ndamugana ariko icyiza waravuze ngo niyo zahindura imirishyo niyo byahinduka wagira ngo warubizi ko bizahinduka Celebs Magazine Show. Naka ngutangiranye swaga nkuko bivuze. Yego. Imbaraga nyinshi imbaduko. Mu muziki muri career ya yange nakazi kanje nibyo ngomba abantu bakunda imiziki yange. Mwaka ushize nago nigeze nkoramo cyane bigaragarira amaso y'abakunzi banje. Yego. Ariko nari mu gikoni buryo umuntu atara ibitaragira ku meza. Mona bakiri mu gikoni cyane cyambere no kubushonje hishiwe rero ndimo gukukinga iyo mizigo yose yego iri kuri album nimero rwego na zayino ndirimbo yitwa Selavi ni collabo yange na Social Mula ndirimbo twakoreye na Element ndirimbo twatangiye muri Country Record yego mu mpera za 2022 ubwo rero nibwo yari igeze igihe cyo gusohoka cyane burya umuntu arapanga ibintu uburyo uzasohora indirimbo ariko akazamo challenge ugasanga imaze igihe ariko ufite ikintu cyiza urihangana gato cyane kuri indirimbo Se la vie, kuza nawe no kubana nawe Se la vie, oh, kwa sababu nakupenda selavi ningapadi kukundwa nawe kugumana nawe selavi oh yo sitakutenda selavi yego nakereza ko ari indirimbo natekereje ku makolabo yose kuri projet nari mfatanye n'umuntu wagomba kuyimfashamo nakereza makolabo yose nabona kandi ku muntu nange nako nakorana collaboration n'umuntu na niyumva muntu udafite inganzo mfana afite inganzo nziza social n'umuhanga dusa nk'ababyirukiye muri generation imwe 2012 na rimwe twahuraga muri studio nyine atse nange njya kwiga nyuma ariko akomeza gusa still yari umuntu ufite inganzo idasaza n'umwanditsi mwiza urumva twahuriye muri studio dukora ikintu cya fresh igitekerezo cyaje gite agitekerezo twagishakiye muri studio ntabwo twari tugifite ngiye natekereje umuntu nakora nawe collab ndamwapproachinga mvisha projet nyine n'agaciro kayo urumva kuko nabivugaga dusa nk'abari muri genre ya musique ako ni umuntu twakudagura no mu bukwe kenshi tujye kuririmbira abageni ugasanga nk'umugabo yamuhisemo umugore yamisemo akajya kuririmba nyine ugasanga ndabanje nyuma yaho nabaraje yawe kamera gutyo nyine ndavuga nti wa mugani afite ni inyungu y'umugisha kugira abafana be nange nkagira abanje nabo duhuriyeho reka tubahuze reka dukore igihangano nyine gituma abantu bumva ya sweetness n'ubuhanzi bwacu c'est la vie kubiyemiye c'est la vie ni indirimbo y'ubuhanga ni indirimbo iri melodique ni indirimbo y'urukundo aruri determiné ya kuba ushobora gushima umukunzi wawe
umwabwira ati uti nubuzima kuba ndi kumwe nayo kuri uyu munota kuba tubanye kuba tubyaranye kuba kuba dukundana kuba duteganya kuzashinga urugo ya ni indirimbo ufite y'urukundo ruri positive na ni aspect positive cyane cyane habihuza n'ino minsi no kuno kwezi kuri romantique kwezi gutukura kwezi kuratukura niko bakwita a nuko ubwa mu indirimbo yahimbeze igenewe Severan oya ntaga ari igenewe abakunzi b'umuziki bose abantu bafite amatwi bakunda imiziki myiza kandi nabantu bakundana hagati yabo ariko nisaba kuyisora muri kintu giye kuno giye kiza timing iyo kiza cyo kugira ngo nayitura abo bantu bari muri yo relationship muri bira bihe yego iyi ndirimbo yakozwe mbere ya social kugenda yakozwe adahari yakozwe audio twayikoze agihari yaburaga nk'amezi atatu natatu bagende ariko ngiye nago yigeze nyukesha nabyo narinze twe twakoze projet nyine yarambira ati urumva yarafite kujya mu Budage yarafite igitaramo yajyana na Brian ego amwe ati ngiye wewe afite tubyihutije tubikoreho kwa ko ndabyibuka twa twanamaze video ya mbere twa twamaze no kwishyura akram hazamo du challenge nyine twako agiye birahinduka ubwo agezeyo nyine gahanga umugabo kabi yagiye burya nta wamenya buriya ara maramuko cyangwa ni sawa ariko turavugana nta kibazo sosho no umuntu w'umugabo ntari video yayo namubwiye arange matwarayikoze twareshe video irahari yakozwe mbere yo kugenda cyangwa mu buryo bw'ikorana buhanga yakozwe mu buryo bw'ikorana buhanga yakozwe mu buryo bwiza kandi abantu bazabikunda okay bari ubikunda ndabibahishije promotion yayo sirakorwa nawe gusa kuko nta hari ni ngewe gusa nawe kuri social platforms na aragerageza gushyira mu sado ariko ntekereza ko promotion ya mbere ubundi umwe muri twebwe hari kayipushinga amatwi y'abantu yo arajajinga ni indirimbo rero ugenewe abakundana abakundana n'abakunzi b'umuziki n'umuntu akunda tegeza ko nta muntu udakundana kuri isi biragoye nta muntu ndabona udakundana ibose ntago iba yego ni indirimbo ijisanga n'izindi z'urukundo ziryohera benshi bamwe bati izi ndirimbo abasore bahanga zirararura abana umwana arayumva agahita atekereza gukundana yaratarageri igihe urukundo rwahozeho abakira bararuhoranye ndetse ko system zigenda zihinduka mbere byari muri analog byaba digitalize yego mvuga digital urabyumva nyine hari n'igihe abantu bakundana ukagira relationship n'umuntu mukarinda mu breaking mutarahura yego turi mu cyumweru gisatira Severan turi mu cyumweru gisatira Severan gisatira kuko uyu munsi ni tariki esheshatu bakwa gatatu taha yego turaba dutukura indirimbo rero indirimbo ndayitura abantu bakundana ndayitura buri muntu wese ufite umuntu we ya na utamufite ntigunge buriya hari igeno rye ya none abatumira mu bitaramo nyine tuzaze turirimbane utaha n'indabo udafite udafite umukopi ushobora kuba mukura kuri uwo munsi uzamukura igitaramo gipanze gite igitaramo hari ibyo nkirimo guplaninga abizi ntabwo ari ibitaramo navuga ngo kinini cyane nigora n'abakunzi banjye ndumva mfite nk'ahantu habiri nzaririmba ahambere ni kuri The Keza Hotel niho nzamfite soiree ya mbere ubwo aho zabera after party cyangwa ikindi gitaramo nzabatangariza nyuma ni ukwegera hose mu mujyi nyine hakuno na hano hafi n'abagikeneye kuba bagutumira kuri uriya munsi mu gataramana ubwanyu uracyahari ndacyahari ngo kubivugana nyine na management yanjye tukabishyira mu buryo cyane ngendeta nibaza nti ku muntu ukundana iyi ndirimbo izamufasha iki cyazayifashisha ate mu kurushaho guharura inzira ya indirimbo ifite amagambo y'icyizere nyine burya ijambo rirarema kandi byose bica mu matwi ntekereza ko nko ku bagabo bazayifashishamo cyane kubyumvisha
bashiki bacu kubyumvisha bashyi babo kuko ntekereza ko ni amagambo akomeye batekereza ko ugiye kwereka umuntu ko umukunda ariko ugatangira umubwira uti tugihura byari nka bateme byari nk'umubatizo narabatijwe kuva ubwo nameshe kamwe ndi mu nzira ifite ireme urumva nyine ya nzira ifite ireme yanzira ifite ireme ni ukuvuga ngo ni urukundo nyine rumeze gutya ni ukuvuga ngo umuntu aba ari mu neza aba arimo indani ni ukuvuga ngo nubwo turimba urukundo ntabwo tuba twirengagije ko mu rukundo habamo ibyiza n'ibibi habamo intonganya ariko burya urukundo ni urwihangana ni urubabarira ya ni urusaba imbabazi ni uruca bugufi uwo niwo murongo twavuga wo kwifashisha cyane cyangwa ari uriya murongo ari n'ahandi hantu harimo umurongo kuri vasi yanjye iyo ni vasi yasoje itangira hari ahantu yavuze ngo buri mwaka tuzajya dukatakata keke tujye buja twirira inyama n'imikeke niyo zahindura imirishyo urumva yarayimye ngo buri mwaka tuzajya dukatakata keke tujye buja twirira inyama n'imikeke ibyo bintu yabiririmbye 2022 arimo kumbwira se mana ko naririmbye buja kandi baradufungiye imipaka ubu ntibazamesa ndamubwira se ko twabiririmbye tutazi ibizaba ndamubwira ariko icyiza waravuze ngo niyo zahindura imirishyo niyo byahinduka wagira ngo wari ubizi ko bizahinduka iyo love izahora iri magiko wagira ngo burya abahanzi bagira ubuhanuzi batazi no kumubwira mani cyangwa wari ubizi bino bintu ko zizongera zigahindura imirishyo urumva indirimbo ziba zirimo ubutumwa n'ubuhanuzi hari ahantu ndirimba ngo oh je t'aime infiniment de tout mon cœur mes sentiments aya no murongo uvuga ngo je t'aime infiniment de tout mon cœur mes sentiments ngukunda bidashira nkagukunda umutima wanjye n'amarangamutima yawo yose erega nta kabuza nutsikira nzagusindagiza oh je t'aime infiniment de tout mon cœur mes sentiments erega nta kabuza nutsikira nzagusindagiza nzakubera utari isuku yobye uburari sinza kuntu nduhari baby yet I wanna dance tonight me and you let's go dance tonight yeah c'est la vie la vie yala yego ni indirimbo iryoshye cyane ndarikira buri wese kureba uraza no kuturangira uko bayibona ariko kuririmba indirimbo z'urukundo iyi mpano uyikomora kuki ikomora ikomora kuko njyewe fete bwa mbere ngira urukundo nk'umuntu kandi nk'umuntu ugira amarangamutima njyewe ngira urukundo nkunda abantu ubundi nitwa Mutangana Mutangana ni izina ryanjye riri mu ndangamuntu riri mu byangombwa impano ni izina ry'akazi nyine twese tugira amazina ariko hari igihe ubundi ngo izina saguhaye hari igihe riguhama cyane ugasanga nimba umuntu yitwa nka mu Rwanda shyaka ni umuntu ugira ishyaka ba mu Rwanda shyaka muri show business ukuntu ba ndabazi ni ukubwira Kevin Kadejo bundi ndamubwira ni sha izina ryawe ugira ishyaka rya tata urumva ntekereza ko nyine urukundo buri muntu wese ararugira ikindi ni nyingire inspiration burya umuntu agira ikintu akompozaho cyane bitewe n'ukuntu ateye n'uturemangingo tumugize niko navuga kuko njye nshobora kujya kwandika nk'amagambo ya hip hop nkaba nayashobora ariko utongeye kuyaririmbamo akaba atari ibyanjye ugasanga nyine ni nko kubona nk'imbwa y'ubururu ukabona ntabwo ari ibintu byawe pe urumva byose inspiration yanjye iva gusa no mu buto bwanjye mfite ukuntu nagiye nikundira ibintu by'indirimbo nyine z'urukundo nagiye numva kidumu cyane sinzi ikintu cyankururiye kumukunda kamariza nagiye numva abantu kugeza aho tutangiye kumvira ba Ben tubyiruka
nabo bagitangira umuziki bavuga ati wawe kumbe ikinyarwanda cyaririmbikamo amagambo y'urukundo gutyo ntaga abantu babyumvaga bumvaga ko kurimba ikinyarwanda ari kurimba imisozi n'ibibaya imiyoborere myiza gusa nyine kumva ibyo kurwanya isuri uribuka za ndirimbo za kera hari indirimbo zigeze guhitinga koko ngo mine mu butaka zituramye zanze umuntu itungo nizirikangwa zitunze ubugome bwinshi shani mbi ya Fabrice waragiye umuntu uzi ya Fabrice zabagashuye ngo mine irica pububu iratwika pububu irasenya pububu ikamugaza mine nimbi cyane babyeyi muramenye nawe noriya mugabo ejo nditwe rike arimo kurimba ngo arimo kumbwira ukuntu bagiye bazihimba aya ma publicity yabagakoze kabisa rike barabanyamuziki ukuntu bakoze za ndirimbo ngo Rwandese da sirans maradi ukunane yitwa gute ya sorasi iri mu gifaransa yamamazaga sorasi ntabwo ndi kwikurura ariko ariko kumbwira nyine ukuntu bazikoraga nk'iya mine mu butaka nyine habaga arimo ibintu yego twari tubikomoje kuri kompozisiyo nyine nagashuhe udunyuri harya wawundi bahitende ninde hagira agasanga imvura irimo kugwa noneho ariko unarebye ibintu byahahise n'indirimbo z'urukundo kiragiye urayumva n'uyu munsi ugasesura umeze hari abahanzi barimbaga indirimbo z'urukundo hari nk'uwo bitaga Patrick Gihana hari ufite za Kibera Inka Ben nde uba muri France uririmbo wumva ukagukora za Esteri indirimbo za kera mbere ya biriya bihe urumva gena yimvuze mu gihe u Rwanda rwari rucyongera kubona izuba rwari rucyongera kuzuka kuko muri kiriya gihe muri Jenoside yakorewe Abatutsi Abanyarwanda batakaje u Rwanda rwatakaje umubare munini w'abantu b'abayinjeniya bari bazi imiziki abanjeniye de son abanyempano abanditsi abantu bizi imiziki mu bapadiri urumva nyine byari bimeze nko kongera kuzuka bundi bushyashya abantu bagize uruhare rero muri ko kongera kuzuka gutanga ibyishimo mu gihugu nta bihari byari bigoye urumva byamaze n'igihe ku buryo ofet ni uracyari urugendo ariko bigenda biza byamaze n'igihe urumva mbere mwimerere ubuhari ahubwo ni uburyo ibintu biba promoted na system iriho ariko ntekereza ko nk'abantu baba barakoze imiziki kiriya gihe babaga bafite indi passion urumva byibuze umuntu araririmba abantu bagakoma amashyi mbere byari bigoye arahima indirimbo umuntu akagukunda akaguhamagara akagwikira kandi n'undirimbire mu bukwe cyangwa show ukajya kuri stade petit stade nako arena ukabona uruzi abantu bose barimo kwakirana ariko mbere ntago nyine byari bikiri muri muri renovation resuscitation kongera kubaho ntekereza ko umuziki wa kera nyine harimo abantu bakora indirimbo z'urukundo gusa mbere y'ibyo bihe hari hari umuziki nyine n'ubu cyumva nanubu abenshi dushingiraho dukora imiziki abantu bumva ubungubu bamwe muri twebwe ariko se kiriya gihe ko nta mafaranga yari mu muziki baririmbiraga iki sintekereza ko atari ukuvuga ngo ntiyari arimo kuko wenda mu myaka ya mbere kera bacurangaga inanga mu myaka ba Rujindiri wenda kuzamura abacuranzi bamwe babitaga basagihobe kuko baririmbiraga inzoga nibyo mwana papa witwa Ben Ngabo Kipeti wajya twigisha yajyaga tubwira ngo buriya ngo bahanzi ba kera bitaga basagihobe hanyuze hose n'umuduri bakamusomya hanyuma agatara yasinze ariko ubungubu byibuze umuntu araririmba akabona amaronko yabasha gutunga amafamiye y'abantu abantu bagakora amabizinesi bahereye ku mazina yabo urumva ibintu byagiye byawe digitalize
social media bizamura. Mbere byari bigoye cyane. Atukiri no kuri icyo kintu ndibaza nti uyu munsi usubije amaso inyuma ukabona abahanzi twakwita ko bakuze bajyanye n'umuziki kugera uyu munsi bafite amazina kucyaho ribo bona bagenda basubira inyuma bagenda batakomeza kujyana nibihe. Ari umuntu akavuka basa. Ari umuntu aganiye mu minsi ishize. Ambwira ikintu numva nicyo. Ubundi umuziki ugira n'iterambere ry'umuntu muri rusange rigira imyaka. Nuvuga ngo rigira generation. Nuvuga ngo nka generation dufite ubu ngubu ni generation wenda abaho tugeze mbere abantu bagiye bakora imiziki ntibigeze bayibonamo amafaranga wenda nka y'ubu ngubu kubera nyine nago nta soko twari dufite rinini. Ryari rikiri vierge soko ritari rihari ariko ntago ryari exploitable ntago umuntu ashobora kurya exploit ariko muri iyi minsi wanza arakora indirimbo imwe ebyiri life ye igahita ihinduka agatangira gutravelinga ibintu umuntu yatravelingaga mu gihugu kava icyangugu ukagaruka igisenye ukajya i Kigali urumva ko n'iterambere rigenda riza no gukoresha social media platforms nyine umuziki uragenda utera imbere abantu baragenda bafunguka ino generasiyo y'ubu ngubu bafite navuga ko sinzi uko nabyita iri happy hari ibibazo nyine hari ibibazo abatubanjirije batwambukije urumva hari challenge igihugu kigenda cyubaka step ku yindi nubwo ngo muri administration runaka nimba nta bakirwaye bwaki ntago umuntu yakwishimira umuziki afite umwana urugo yasize ya ushonje cyangwa ya ariko ku iterambere rigenda riza abantu bagenda baba happy ibihe tugenda tubisiga inyuma ya ntekereza ko muziki ari byishimo kandi ntabwo atanga ibyishimo utabifite ku kibariya baharuye amayira badafata ngo bakomeze bajyane n'ibihe kuko turebye nko muri Congo turabona Koffi Olomide ntabwo ajya asaza ahora ajyana n'ibyo bibihe hani wacu kuki ahubwo barahari ariko nibakeya bamakanyaga papa muzike nyine ariko nakwita n'abasesire ariko imyaka nyine bijyana umuntu hari ibyo yakoraga mbere batakibasha gukora ubu ngubu wenda ku buryo no kuba update kuri updating hari igihe bigusiga bari abantu ntekereza ko baba bafite amatima updated bahora bakora amarekitema y'abana bagifite ubwo bumenyi akofiwe afite ntagasaza iriya fenomeni yarananiye gusa nabo ntekereza ko nk'abantu bo kuri ino generasiyo abahanzi bakuru nka bare mukuru arinda baracyakora ubona ko akora we active kandi n'akazi afite kaba kagoye ariko aragerageza ariko hari abahanzi bamwe nyine bagiye babona nyine uko industry yubakaga bakagenda basanga ntibakiri muri system ubuzima burahinduka umuntu akagira famiye bakumva muziki nyine ntago akagira kandi kazi nyine ariko ubu ngubu ntekereza ko mu myaka yacu atari uko bizaba ikimeze kuko nkanjye nagize amahirwe yo kugira package yo kuba narize umuziki si ukuvuga ngo kwiga ku nyundo gusa hari nawe wigagira ku zindi platform ku matutorials ibyo bintu byose bihuriza hamwe n'ubwo bumenyi nyine iyo ufite ubumenyi ugira package izagutwara igihe kinini iyo wihuguye bita ko nanasubira inyuma nkibaza ni Ivan yego kuko nk'igihe twavuga ibihe wabanje kujya mu muziki gufata bikanga nyuma usa nkaho wahinduye strategy ugaruka noneho ufata wabigenje ute bro byose ubundi industry ubwayo ni ishuri hari ukuntu winjira mu muziki uragora niyo mpamvu hari mbona nk'umuhanzi ufite talent winjiye mu muziki nkumva bamugiriye impuhwe mbwane nimba utari passion nimba utari bwakira ibiri bukubeho mu nzira zose y'ubunyuremo kuko inzira ntabwo ari zimwe hari umuntu uza rimwe agahita ahura n'umuntu burya buri muntu agira umuntu bahura akagufata ukuboko akakwambutsa ariko kwa kisaswa hari n'igihe utahita uhura n'uwo muntu izo challenge nyine zibaho njyewe nagize passion nicyo kintu cya mbere nkunda bya bintu kandi ngira icyizere ko
ko bizakunda kwako nanone ntago wakwicara ngo uvuge ngo nzagira kuri kino kintu na utizera cyangwa ndahamanye n'umutima wawe kubyurimo abantu baza gasasore gasanga ubu bwabo bari ibeshya bibeshya kuzi ibintu kandi ari kubikunda gusa kwako wenda ufite nk'umujamu mwakoranye muri famiye cyangwa mwagendanye ukabana birakunze ukagira ngo nawe niko bizagenda ariko ntekereza ko ari uguhamanya n'umutima wawe kubyurimo ari byo kindi nagiye ku ishuri nungu kumenye mbike yo package ngarutse mukoresha nkuko nabutoye ese niki ngo muziki ni ngombwa buriye kuri ubu ni ngombwa kuko ushobora kujyamo ikanguye nk'urugero umuntu ashobora kuba ari umufundi anabizi cyane rwose ushobora no kuza uvuye mu ishuri bakakwereka ibintu we yiziye mu mutwe ya formalite nyine ya gifundi ariko uwo muntu si ukuvuga ko nuvuga ngo aba ataragize amahirwe yo kugira ngo ahore n'ubwo buryo butuma yiga ariko ashobora no kwiga arimo no mu kazi urumva abantu bitandukaniye nisaba kuba umuntu yakwiga umuziki mu gihe abonye ayo mahirwe kuko hari n'abatabona uburyo bwa payment cyangwa ugasanga icyoroshye ni ukujya muri studio agahura n'iyo talent talent nicyo kintu cya mbere utanize utagiye no kwiga mu ishuri wakwigira kuri telefone yawe kwiga ni ngombwa nk'umuhanzi wabyize umumaro wo kwiga umuziki ni uwuhe ku muhanzi ndetse wenda uri no kugana mu bwamamare akamaro ko kwiga umuziki rero icya mbere ni ukumenya ururimi rw'umuziki burya umuziki ugira ururimi rwawo rutari igifaransa rutari icyongereza rutari ikinyarwanda nicyo bita n'ubundi umuziki baravuga ko ari universal language ni langue universelle bivuga ngo umuntu ashobora kuririmba duhujya mbare nawe malayikara ibyo bintu ntabwo ubizi aho ukicara ukavuga ngo na yari marayika nk'uko kugabanuka kagumana urumva ako kantu ntabwo ariko bivuga ariko melodi urayibitse ni ukuvuga ngo uzabiririmba ukwawe ujye interipurete ukwawe ariko ya melodi n'ubundi ahantu hose uzajya ku isi izaba arimo ni ukuvuga ngo umuziki ni langue universelle ni ururimi ruduhuza twese icyo kintu cya mbere urakibika nyine icya mbere ni ukugira disipurine y'umunyamuziki ukamenya uburyo witwara nimba uri umuririmbyi ugatira ijwi ryanjye ndaritwara gutya ntabwo ndifite performance mu gitondo ntabwo ngomba kunywa wenda ibintu bikonje ntabwo ngomba kunywa inzoga nyinshi nimba nazinywa ni ukugereranya nyine kugira ngo nze kuririmbira abantu ndi normal cyangwa se ugasanga nk'umuntu agiye kunywa nk'inzoga zirengeje urugero mbere yuko aririmba ni hanze uzasanga kuri stage umuntu arimo kuririmba ntuzirimo kumusiga mukagira ngo wenda ni ubuswa cyangwa ni iki wo mu mujyi ntabwo arimo kumva retura bijya bibaho nanjye ugiye kumva ahantu rimwe kera tukiga turi mu masitaje rimwe ntabwo uba ucyumva nyine yantuza ya retura ujya kubyumva ukumva biri hirya nyine na precision nyine n'ururimi urumva ukuntu rutinda kuri ntuza iyo disipurine rero ndimo kuvuga ni uburyo ugomba kwitwara kuri stage ushobora kugera ahantu abantu bakakwakira neza cyangwa bakakwakira nabi abantu nibakubuhinga ntabwo uzafata nk'ibintu ngo bibatere cyangwa mikoro ngo ikubite hasi wapfa ubona biri ari sekirite nk'iyo twitwaje ababawunsa ucomokera gake ukagenda kuko iminsi yose ntabwo ari ku cyumweru cyangwa abantu bakagukunda bikarenza urugero nk'umuntu akakwishimira akaba yagushikuza nk'ikintu ufite nabonye Diamond babikora akavuga ati nge umufana akavuga ati nge ntabwo nagenda natwaye akantu kari ahantu akakarwana n'umufu nyine ibyo bintu bikabaho ugasanga nyine ni ishuri numva akamaro ko kwiga umuziki ku muhanzi no kumenya icyo bita music business uburyo ukora investissement zawe uburyo ukora business plan ikintu ufite muri uyu mwaka uburyo uba ugomba kugira iyo reri yawe gukora ama practice kwitaho nk'umuhanzi mu buryo bujyanye na appearance physique uburyo usa
presentation nyine kindi ni kuvuga kuvuga kuganira na public kuko buri abantu bumva ibyo turirimba cyane ariko babategereje n'ibizakuvamo yana none ngahita ko nibaza nk'umuntu wize umuziki tubwire kwamamara pe ukamamara ariko iyo document nta utarize umuziki hari ingaruka bigira kuri uwo muhanzi Jewe iyo uvuze gutyo ntekereza ingero z'abantu benshi badafite iyo document ariko badafite ariko bakaba bafite fame nini kaba ari abastari banini sometimes ukaba utanafungura n'udushumi tw'inkweto ze ariko abo bantu muzabatinye burya ni wa mufundi nakubwiraga ni munyakazi novango ni umuntu warigiye umuziki mu kuwukora mu kazi vango byinshi byigira mu kazi akazamo impano yawe impano ntago dufite zimwe umuntu akaba yiga vuba hari umuntu wiga vuba muri conscience intellectuelle z'abantu ugasanga nyine ibintu ushobora kwiga ibintu ushobora kwiga kwezi umuntu ashobora kubyigana icyumwe ugasanga abo bantu babaho nyine wagenda yiga mu byo ahura nabyo internet utuntu twose umuntu abafite ubumenyi bunini ntuzavuge ngo hari umuntu wageze ku kintu adafite ubumenyi ashobora kutagira urupapuro ariko akagira ubumenyi burenze uko ubitekereza nawe sometime wagiye gufata umwanya ngo ugiye gutaha amahirwe menshi ari kuri destiny y'umuntu amahirwe menshi ari ku mpano y'umuntu n'ikizamubaho nyine nta ngaruka bigira kwinjira mu buhanzi iminsi igenda yicuma akagenda akura abikuriramo abyamamaramo ariko kuba tarabyize bikaba byamubera imbogamizi aya kuba tarabyize ntago byamubogamizi cyane no kuvuga ngo ni imwe muri valeur ajoute wakagize ariko iyo ntekereza nanone reka tuvuga kandi kandi burya isi yonyine nayo ni ishuri no mu buzima busanzwe ushaka kuba utaragiye mu ishuri utarize ariko ugasaksidinga kurusha ntabwo wakangurira umuntu kutiga ibi nibyo ndimo kuvuga nyine kubyatara byo bitandukanye noneho ugasanga ushobora kuba wenda ufite we isi ikakwigisha ikakwigisha sociability burya hari twiga imibare twiga science twiga amateka ariko burya ishuri rya mbere ntekereza ni sociability kubana ni nacyo gituma umuntu aba umuntu kuko umuntu agira sentiment agira amarangamutima uvanga muri kwa kureyariza ibintu bimutandukanye n'izindi nyamaswa noneho ishuri rya mbere nyine ni ntekereza ko ari ukubana kumenya kubana uburyo ubuzima ububamo noneho ubwenge n'izo skills zose bikaba inyongera kuko umuntu aramutse yari bumara imyaka 15 ku isi nta mpamyabumenyi nini yaba afite ariko ababyibuze afite yarataye iyo sociability nyine uburyo yabanye n'abantu kuko utabashije kubana n'abantu ntiwapfa kubaho igihe kinini ari nabyo mpita nibaza nti iri shuri ry'umuziki niki ryahinduye kuri muzika yo mu Rwanda ku ruganda rwa muzika ni kinini kuko imyumvire nkanjye ndiheraho ko nagiye kwiga ku nyuma nasanzwe ndi umuhanzi uko numvaga ibintu n'ukuntu nabisobanuraga biratandukanye ariko nasanze bya bintu nitaga amazina atari yo kuvuga ngo guhogomba cyangwa gutitiza gusa menye nyine ukuntu byitwa amazina ama operation technique yabyo n'impamvu bikozwe ibyo bintu nimba umuntu aririmbye ashobora kuririmba ijwi akagera ukumva arakomeje nyine arimfasayizinze buriya mu ijwi hari ikintu abashaka kuvuga hari ikintu abashaka gutsindagira cyangwa numva umuntu aririmba ijambo akarisubiramo kabiri abashaka gushimangira rya jambo nimba umuntu avuze ngo ndagukunda rimwe urumva nyine akabivuze rimwe ariko uko ubivuze kabiri ni emphasizement urumva umuziki wigisha indimi hari abantu nzi benshi batigeze biga indimi muri primaire cyangwa ugasanga ariko yigiye indimi mu muziki umuziki ufasha ikintu bita brain coordination ku mwana guhuza ibintu ibyo ubona nyine n'amashusho cyangwa n'inyuguti uko zitwa
urumva ku mwana ku buryo afashaho gukacinga ibintu mu buryo byoroshye ushaka kubutibuka nka recitation wize uri mutoya ariko wahiririmba ikaze ushaka kubutibuka alfabe ariko wahiririmba zikaze ushaka kubutibuka amezi mu Kinyarwanda ariko wahiririmba kumva byose birimo kugaruka kandi umeze gutyo urumva ngo umuziki ufasha brain coordination nk'abantu twagiye twigana ku nyundo ari batoya benshi byaje kurangira nyine babaye bakuru mu gihe gitoya gusanga nk'umuntu mu bigaragara n'umwana ariko yafungutse mu mutwe kubera umuziki noneho tukiri kuri ibi bintu uyu munsi ndibaza nti nibyo unarebye nyuma y'ishuri ubona ko haraza abana bazi umuziki harabaza abana bazi gukora umuziki nka business haraza abana ariko uyu munsi nkibaza nti ubona ari iyi mpamvu ituma hano mu Rwanda umuhanzi aramamara ku gihugu pe akamamara ariko kugira ngo asohoke akompete hanze y'igihugu bikarangirira aha ngeza ko kurangirira aha ngaha nabwo biterwa n'abahanzi cyambere umuhanzi ku giti cye nyine afite hari ibintu utabaza systeme kuko ntago ari wowe warayishyizeho kandi bifite kuntu ikora ako ibintu ugenda bimara igihe bigenda bifata irangi bikanisumbura nakonekereza ko nko ku muhanzi mu gushaka connection biba bigoye mu buryo bw'amafaranga kujya gukora mu makolaborasiyo internationale gasanga biragoye kugura ni connection se cyangwa nuko abenshi bahubwo batanyuze mu ishuri ngo bigishwe umuziki nka business na kwiga umuziki nka business ndakubwiye business na ere gushaka ku muhanzi wewe wenyine ntago bawihagije ashano ku muhanzi wo ririmba gusa ukagira nabantu bazi yo business kwa kushaka kutabyikorera ibyo ngibyo aho ukagira abantu bo ku ruhande bagufasha yego wenda ukagira igitekerezo bakagufasha kubizamura ariko kuri urugo ruhande ntekereza ko nk'isoko ryacu bari rifite ikintu ritari extending natwe bataratwumva neza abagomba kugira ibitambo rero by'abantu abahanzi b'amazina manini baba bagomba ku bagomba kwexercising ibyo bintu bakabigerageza then n'abari inyuma yabo bakaboneraho ni ku isoko rigenda rifunguka abantrepreneur bakainvestisa amafaranga mu muziki urumva byari bigoye imbere kumva ko umuntu yakora indirimbo $5,000 by'idolari ariko ubu abantu baricara gukora indirimbo $10,000 8 kigeze ku 3,000 yari $10,000 element sugira ngo yapfa gukora rimwe si 700 agana yimo tuyifite na byari nubuntu man biba bigoye tu muziki warahenze kandi noneho muziki no ruganda rwungu kuki uri guhenda noneho nuko na urimo kukuzama amafaranga bavuga ngo ukuzama amafaranga ni kuhenda kandi ni nako ino monde ya social media irimo kubyara abahanzi benshi harimo kuvuka abahanzi benshi menshi kandi bari talented buri munsi noneho mu Rwanda sigaho je byuka gasanga kumva mani n'umpeti yabyutse kubisa indirimbo nta muntu muzi gatrendinga ejo nyine ko yazambaraga bavuga ngo inyanja irimo amafi menshi aramafi yoga akaba tutabasha kurerembura ngo agere hejuru bitewe n'ukuntu hari amanini kuyarusha imbere cyangwa akaza karungurukamo gatoya bagahita bongera bagahita bacubiza gutya ntabwo wamenya bagahita bongera bagakandagira none se ubu uyu munsi umuhanzi arasabwa iki bro kugira ngo afate anagendane n'igihe umuhanzi arasaba kwihiringa arasabwa kwiupdatinga arasabwa kurema ibintu tubitandukanye kugira creativity muhanzi arasabwa kuba muri studio tu kuba muri studio no guhozaho nicyo kintu umuhanzi asabwa noneho ikiruta byose wenda umuntu atakwiha kiza kubera ko umuntu yakoze cyangwa opportunity runaka muhanzi arasabwa team arasabwa management kuko gukora umuhanzi ari wenyine uyu munsi biragoranye ugire team ugire management ugire mu sponsor ugire ubwo bwenge bwa industry reka twigarukire kuri Ivan
twari tukiri kureba nibyo indirimbo zawe ni indirimbo benshi bari kwifashisha mu birori ni benshi bafite amatsiko yo kukubona batarakubona Aiva kwandika indirimbo z'urukundo nk'izi ngizi zirimo ikinyarwanda kimbitse zirimo gushyira abantu mu isi impimbano wandika ryari bituruka kuki usoma cyane n'iki ukuri ibi bintu eh ntago navuga ko are for wenda zidasanzwe nge bigiramo cyambere biri na cyahari kuko nakeza ko ari impano ya ni impano kubera ko kwa ko ni ibintu ntegeze mvuga ngo byo impano nta muntu yiga yego umuntu arayikuza ariko ntibayiga ubundi ari ibintu tiga impano uvuga ngo ngurize ngo ntaguzi kuririmba cyangwa ntaguzi gucuranga wewe uzi gucuranga ushobora kubyiga ariko kuririmba byo urabyiga ariko impano nyine impano nta muntu ushobora kuvuga ngo giye kwicara ngo ngiye mu ishuri ry'umuziki ngiye kwiga kugira impano yego ya urumva biba ari ibintu biri vaste ahantu komori impano yo kuririmba indirimbo nk'izi z'urukundo nyemita ngira amatsiko ugiye kwandika ubu ufite umujyanama hari bitabusoma bivaye navuga ko na effort bigiramo icyambere cyane kuko impano hari giye uzane ubone umve inspiration utazana turutse kumva amasound arimo gucaho atari n'indirimbo ishobora kuba iri na kure cyane ariko kumva utuyemo utuntu utumelodi n'iki cyangwa ukaba wabyuka mu ijoro na melodi ikakubuza amahoro ukabyuka ukandika njyewe ntekereza ko mu buhanzi bwanjye njya gutangira umuziki yabibwira abashuti banjye nigeze kurota melodi nyirota mfite nk'imyaka 11 numva icyo gihe nari nakereye ku ishuri niga muri primaire mu wa gatanu nari maraye kureba ibihinde bya hatari nkatana n'abaye sharukani noneho ntangira kumva za melodi mbyuka iyo melodi nyishaka nibwo ko natangiye kujya nandika indirimbo n'amamelodi nyine yaza ariko sinabikomeza kuko nikundira agafutu nyuma yaho rero amainspirasiyo atangira gukura gutyo ariko cya mbere nko muri famiye habamo impano y'ubuhanzi yambwira ko grand père wacu yari umuhanzi nyine wa kera afite bande yitwa TPM Jazz y'abakozi bakoragamo na Tracome n'abandi za 60 na ni kera na Nyamirambo ngo bacurangaga kuri za Caferio muri zino hudu za Nyamirambo niho barabatsapp urumva bikabamo nyine n'umuke wanjye nawo ukora muzike n'abana nyine bo muri famiye bamwe bakora muzike bamwe bari muri industry mu minsi iri imbere muzababona barimo guturitsa abo barahari noneho urumva akazamo n'ikintu nyine cyo kugira patience nibyo bibonye nkubwira najya ndeba by'ibihinde byajya bituma nyine nibaze ku magambo yanga yasobanuraga yanga buri hari z'ikinyarwanda cyane yanga yagusobanuraga nk'amagambo nyine y'urukundo biriya bihinde by'abagabo biri romantike iyo wumvaga njyewe afite abantu bumvisha agasobanuro bagiye biga ikinyarwanda hari ibyo bagiye bigiramo byiza amaterime wenda agiye abaho ariko iriya myaka yacu urumva numvaga amashanson francaise nkabihuza aya mashanson francaise yo ni amapoeme chanson francaise zifite ukuntu ziri romantike cyane arimba poezi noneho nkabihuza n'ayo mamelodi ari indiyani urumva nkabihuza na gakondo za bantu uza numvishe zaba Kayirebwa na Bakamariza nkabihuza na generasiyo ya Kidumu nakundaga cyane abana bikagenda bikabyara ikintu nyine yankagira n'amahirwe yo kuba nzi mfite ntuza mfite ubumenyi ku mateka biragufasha none se ko twumva indirimbo zawe tukaryoherwa wowe iyo uri kuzihanga uraryoherwa njye mba naryoheye kare ndabanza nkaryoherwa nimba hari ahantu umuntu azazumva akagira emosiyo akaba yazana nk'amosozi mu maso njye nyazana mbere indirimbo iryoshye iri kuyandika wanasara ndabigukundira yo nyandika numvaga ibintu nyine
se bino bintu bibaho ariko nyine burimo gushima imana mana warakoze mana warakoze buryo usenze imana ikugwe inspiration koko buryo ubuhanzi ni ibitanga buryo ni nko kuyikomanga kuyibwira ati ongera ubusembure hanyuma ni indirimbo z'urukundo andetse c'est la vie ni indirimbo turi gutura benshi bakwiye kwifashisha mu komora ibikomere byabo bakunda mu kongera kugarura ituze n'umunezero hagati y'abashakanye ariko se kuri Saint Valentin no munsi w'abakundana vipi wowe bimeze bite njye ndakundana bro ndakundana mfite umukundanye na cyose ni fiti imeze neza ni ngombwa se buriye abari igihe imana ari ibintu umuntu adashobora ngi abantu bazaje banyihanganira n'ukuri kw'imana n'abantu mwe ndabakunda ariko hari ibintu nyine hari ukuntu tuba turemye burya mu buzima bw'abantu abaho abantu bita aba introverte abafite amakarakteri runaka n'aba extroverte ugasanga n'abantu batandukanye nyine hari umuntu uba byorohera kuba life ya exposer hari n'abandi bigora soko nanjye hari igihe nkumva nabikora navuga nti ino uyu muntu abikoze ariko njyewe nyine nanjye na karakteri zanjye hari ukuntu imyumvire yanjye bimeze hari ukuntu mba numva nka life yanjye yo ku ruhande ibamo abandi bantu badakora umuziki hari igihe usanga ugiye kubahuza n'ibyawe sometime hari ibyiza ugeraho bakabigira amavantage ariko nyine kwa kundi haba ibyiza n'ibibi hari ibibi bikubaho bagasanga babaye victime yabyo ariko umunsi umwe nzabikora tu oya turabitegereje aden unaririmbira mu ama mariage anyuranye ukanabikora neza hari igihe nigeze mbona uri kuririmba urize umugeni umugeni amaso arashoka ntabwo nta nari murarize umugeni umugabo mukarebana nabi ariko nka ashaka ko nabarijije bombi kurya tabona arize umugore hari umuntu wigeze gushyiramo comment aravuga ati atari uwanjye urize gutya nahita amubwira nti mwijyanire ndabwira nti mwijyanire ariko nyine ya kiba ari ikintu cyiza kuba umuntu nyine yageraho aho ubundi amarira ni sinye yo kwirwana buriya umuntu ntabwo arira abishaka nuvuga ngo umubiri uburimo nuvuga ngo uko harya uko umubiri usekereta dopamine urumva nuvuga ngo uriya musemburo wo ntabwo wahagarika nimba ibintu amarira ari hayel ariyo nk'ayo ngayo ariko hari n'abagira ingona hari umuntu ukina filime nagiye mbona n'abakinnyi bakina filime bidasabye kujya uri wudu ugasanga umuntu afite amarira aba hafi ariko amarira nk'ariya nyine aba ari natirere ni ukuvuga ngo afite nanjye biranshimisha kandi nakubwiye ushobora kugira ndimo kwandika igihangano ni uwo muntu yagira byikubye gatatu kubera ko iyo uri umwanditsi mwiza ugiye kwandika utekereza uko abantu bazabyumva wowe uva mu mubiri wawe ukica ukimajina kuri muri roho z'abandi bantu ukajya muri public no gushushanya nyine ni vision yego turi no kugenda tugana ku musozo uratwibutsa c'est la vie rihe abantu barayibona bate wowe barakubona bate nk'abari kugushaka kukwifashisha yego c'est la vie iraboneka kuri platform zose c'est la vie murayibona mujye kuri YouTube mwandiko c'est la vie bayise kuri platform zanjye zose iriho Spotify nuvuga nayidisitiribuye ahantu henshi hashoboka ikindi umuntu wakwifuza ko twakorana byaba muri bino bihe bya Saint Valentin bigiye kuza kunyandikira kuri Instagram ndagusubiza ngiye mba ndiho ni Ivanimpano n'ubusanzwe platform zanjye zose ni Ivanimpano nyine banyaproachinge ari bi ngewe ndi negociable
agomenda ndahenda henda kandi ndatarama bigatinda gukabariza ashaka tugakesha turanakesha for real ego ikindi no kubifuriza umunsi mwiza bakundana kuba wizihiza ko twese abenshi tugira imitima n'urukundo Saint Valentin wabera umunsi wo kongera akwibuka amategeko y'Imana kurushaho kuko Imana n'urukundo no kuyazirikana ndetse gukunda na koroherana kutagira intonganya gukemura amakimbirane ataragera kure ya bitagera abantu bagirana amakimbirane kugiraho burumwe ya burubuzima kandi barahujwe n'urukundo ko tujya tubyumva hamwe na hamwe mu ngo nyine bigenda bibaho.